ndavuga yicariye hano hari akazi ubwo ngiye kumureba kugira ngo tujyeyo turebe nimba turibuze kukabona hanyuma nsize imyenda hariya rero n'inkweto uzi kubinkorera kubera yuko hari ahantu nzajya njyambaye ejo bundi ariko reka musigire ayo guhaha bibiriza ntibihagije cyangwa nzibyo bitatu reka musigire bitatu naje Sawa rero umunsi mwiza. Bye. Yego. Karibu. Marcel. Ariko iji hazire turaza kubona ngo ndebera nk'iyi turoje ni umugore turahangana ubiri kose uyu munsi turi bubonane pe ntabwo ari bumbere nzajya njya gushaka akazi ataha naza nkamesa kuko buri kwivugisha siko nari ngize ngo batwike
Ntabwo dukwiye gukingurira imiryango Satani ngo yinjire mu buzima bwacu. Kose nibyo pasiteri, nibyo pe. Sibyo? Uje kunyigisha mu rugo rwanjye wowe? Ya, Yesu uramunyakatuza. Uwo Yesu ndamuzi. Sibyo? Nuko banyiriho ni Yesu. Gusenga ni byiza. Sibyo? Ariko ntabwo ubuzima bwose ari ugusenga. Guhera ku wa mbere, kwa kabiri, kwa gatatu, ukwezi kugashira. Mba nazindutse njya gushakisha. Urumva? Uyu mugore nasize mubwiye ngo afurire imyenda n'inkweto ariko nda mubireje reba isaha ntariye ndaje nsanga ntiyo bifuze sibyo arangije ngo yagiye gusenga ntacyo ibyo ngibyo murabiganira mu bice muri rwose rwose ibyo ngibyo byo mu bice ngo reka mbabwire rero ndikumva mu